Ndasaba ababyeyi n'abana n'urubyiruko ndabasaba kutongera kuzana ingengabitekerezo ya Jenoside banumva ari ikintu kibabaje cyatumye abacu bagenda bafata uko bari bameze kandi turirukana Jenoside kugaruka muri kino gihugu turabyirukanye ntibizongere kugaruka ukundi. Turaza kubikora muri ubu buryo ndagira ngo nkuko protocole yateguwe uyu munsi tujye gushira indabo ku rwibutso hano mu rwego rwo kubasubiza icyubahiro. Koze cyane nasiba zigira amahirwe cyangwa yaza gikomisha kuko abakiriya n'amasaha bayikora abantu bakomeye igihugu bamwe bayikora abaganga abandi bayikora abantu bakomeye dufatanye igitegerezo aho batagize ayo mahirwe kuko batagize uwo mugisha kuba bakomeza kubaka bagahura na biriya byagiye biba ari amahano yahigiye guhinga u Rwanda twe nk'urubyiruko duhari twe nk'abatutsi duhari abenshi twibutse muri Jenoside bari hano abenshi ntabwo tuzi ibyabaye ariko kuba tubyumva tube kumva nk'aho hari ibintu twumva byabaye mu by'ukuri uno muntu adufata wo kwibuka ni igihe uri kwibuka ni igihe cyo gusubiza agaciro abakanguye ni igihe cyo kwicara hamwe ukunamira ukumva ibyabaye ukabyinda ariko bitazongera kuba ukabasabira ndetse ukareba n'icyo byatwigisha ukavuga ati ngewe nkanjye isigaye reka ntuze ikibi cyabo reka nirinde yuko ibyabo bitazongera kuba mu by'ukuri turi bato ariko duharanire abagoreka amateka abayavuga uko atari aba yashaka kuyasubika akavuga uko atagenze duhagarare tuze ikibi cyabo muri abe abacu bagiye cyangwa abagiye abo twagiye tubura iyo bakabuhewe hari kano kanya kuko bari guhara isomo ku Rwanda rwiza kugira ngo tugiye ku Rwanda twese twifuza
igihe kirageze tuhagarare ushaka kujyana hatariho ushaka kuvuga ugutwara mu bindi bitari byo vuga anga tubabereho aho batari tugerageze kubaberaho tubakore ibyo bakwiye kuba bakora duhobere ubuzima bwacu tubukunde ko barabuvukijwe ntabwo babonye nta byinshi navuga mukomeze tubikumwiba ndabashimiye ababyeyi abana abayobozi baje kwifatanya natwe muri iyi gahunda gahunda ngarukamwaka ibaye ku nshuro ya 11 iruhande rwa fondasiyo ni gahunda twiyemeje gukora kandi twikuye ku mutima ni gahunda igomba gukomeza gufasha abana gukomeza gukurana umuco mwiza wo kwibuka bagenzi babo ndetse no gukomeza guha agaciro igikorwa cyo kwibuka kugira ngo u Rwanda rw'ejo ruzabe rufite urubyiruko cyangwa ababyeyi cyangwa abayobozi beza b'ejo hazaza batarangwa n'imico mibi batarangwa n'ingengabitekerezo ya Jenoside cyangwa n'indi mico iyo ari rero aba bana bacu batwazanye hano ni ukugira ngo ikindi bakurane umuco wo gukundana umuco w'urukundo n'umuco w'ubumuntu kugira ngo umuntu uwo ari we wese watekereza kuba yashaka gushora umwana mutoya nk'uyu twazanye hano kwibuka mugenzi wiwe abashe kumuhakanira abashe kumenya kuvuga oya ntabwo nabasha kwakira iyo mico mibi cyangwa ingengabitekerezo yawe uyisubize aho uyikuye rero turifuza yuko uyu muco n'abandi bana batabashe kuba bagera hano ababashe kuhagera turifuza yuko babasha gutanga kugenda batanga ubutumwa n'ahandi ku bandi bana batabashe kuhagera rero babyeyi bana bayobozi dukomeze twibuke kandi twiyubaka dukomeza gushyira ubumuntu n'urukundo imbere mu byo dukora byose kandi tugira umuco mwiza wo kwifurizanya ibyiza gusa twirinde amashyari twirinde kwishora mu kibi icyo ari cyo cyose cyakongera cyangwa cyazatuma twongera kuba twakongera kujya mu bihe bibi twavuyemo bya Jenoside yakorewe Abatutsi rero bana ubutumwa bahaye bwa nyuma dukomeze gushyira hamwe turwanya ingengabitekerezo n'undi wese waza adushukisha icyo tudafite tujye tuvuga ko dukunda u Rwanda rwacu tutarwifuriza ibibi ahubwo turwifuriza iki cyiza dukomeze dukunde igihugu cyacu ibihe byose murakoze cyane Imana ibahe umugisha Irene nkaba ndi umukinnyi wa Faundation Ndayisaba Fabrice Foundation ubutumwa nasigaranye ni uko byanshimishije kuba nemeye nihanganishije ababyeyi bakaba barabuze ababo mu gihe cya Jenoside muri Mata 1994 bihangane cyane kuko byari bibabaje cyane kandi bakomere bifatanye n'abandi babyeyi bihanganishe babashe kugira imbaraga n'urukundo rwo kubaka u Rwanda rwacu kuko ntaho rwigeze ruva kandi turacyari imbere cyane mu gukorera u Rwanda rwacu turakomeza kugenda imbere ntabwo tuzasubira inyuma na gato tugomba guhora twishimye kuko ababuze nabo bari bafite impano nyinshi bari kuvamo abatoza abakinnyi n'ibindi byinshi ariko kuva njye mfite amahirwe yuko nta kintu nabaye tugomba gukoresha icyizere batugiriye nuko bemeye kwitanga ku bwacu tugakomeza tugakina cyane dukoresha n'imbaraga nyinshi ndashaka gadi imyaka 12 ndi umukinnyi wa Ndayisaba Fabrice Fondasiyo nkaba naje mu gikorwa cyo kwibuka abacu bazize ko baremwe icyo numvishe ni hari abazize ubusa muri Jenoside bazira uko baremwe ndihanganisha
ababyeyi babuze ababo n'abana babuze ababyeyi babo. Ndasaba ababyeyi n'abana n'urubyiruko ndabasaba kutongera kuzana ingengabitekerezo ya Jenoside kandi tukajya twubahiriza igikorwa cyo kwibuka twiyubaka tukirinda kuvugira ibintu bibi ku mbuga nkoranyambaga byangiza igihugu cyacu kandi tukirinda gupfobya igihugu cyacu. Amazina yanjye yitwa Kanyana Dorine. Ndashaka kubaha ubutumwa ko aha ngaha twaje kwibuka abana bagenzi bacu twubahiriza n'amategeko twumva tumeze neza dushima n'abavuze kino gikorwa nabo turabashimira kuko bafatanyije gukora kino gikorwa yego banumva hari ikintu kibabaje cyatumye abacu bagenda bafata uko bari bameze kandi turirukana Jenoside kugaruka muri kino gihugu turabyirukanye ntibizongere kugaruka ukundi.